Mbere ya byose barakubwira ati ni abadefanse. Mu mibare ukora ni bane. Ni bane. Na Rayon Sport nk'ikipe nkuru ikwiriye kuba bimubwira ngo twe dukina dukina abadefanse gutya ni bane. Ntabwo biriya Wize gukina imikino ibyo ya Rayon azakina Sport, muri Rayon. Nuhava undi aze ari bane, bafite buri icyerekezo. Ubwo nimba arababwira ati muri No, ngo mu kontara murongo wa Rayon Sport ni abadefanseri bane. Nimba muri kontara yababwiye ati ngiye muzampa freedom mu byo nkina. Ntacyo tubyemere. Kabange Niba tumushyire idatanga muri batatu. umusaruro ariko bazagukimbiza. Ah, kugeza ubu dufate Omar Nyingi hagati. Na Youssou Diagne. Youssou Diagne na Kabange. Defense. Si bo bahari se? Nimero 2 iracyashaka umuntu, nta muntu uhari. Kabiri na gatatu ziracyashaka abantu, noneho nabo bagakenera abasimbura babo. Hanyuma nahoze mvuga nti Rayon Sport ni ikipe ya mbere mu Rwanda Kuko yageze mu bintu nabonye bigoye mu badefanseri batatu, gufata Nyingi ukamushyira ku ruhande ntibihura. Aya Nyingi ni umucenterman. Oya, Nakina n'ubu hagati. araguma Niba Yusu adashobora no hagati. Niba Yusu atakina Uretse ibumoso. ko nko muri Rayon Sport uko bimeze, biramutse bibaye ari ibikunda ikagera nk'umucenter back w'umugosha ukinisha ukinisha imoso. Imoso ntuza Yusu agasa nk'ukina iburyo, noneho bagashaka umudefanseri usa nk'uhengamira ibumoso Umukurikirano nimba bamubona. Umukurikirano wa Mukura akina hehe? Ibumoso, iburyo? Abdul akina ibumoso. Uyu Ishimwe Abdul. Akina ibumoso. Uwo yaba ari sawa rero. Akina ibumoso kabisa muri bo badefanseri, kuko Abdul Jalil akina hagati yabo. Noneho kubera Hanyuma Rushema n'uwo Abdul bagakina bagakina. Uwo basa nk'abajya niba guhindana akina ku ibumoso, yaza agakina Yaba ibumoso, Omar bimetiriza. Nyingi hagati, Yaba Yusu Diagne bimetiriza. iburyo. Youssou Diagne iburyo. Noneho Kabange ndamubona imbere cyangwa se aya ni umusimbura. Ubonye Obedi. We Obedi warabimetiriza, asanzwe akina iyo system ko ameze nk'ukina 11. Obedi ukina abonetse 7 purito. Kuri urwo ruhande urundi rero naho harashaka undi Gasa unyerera. undi muntu unyerera nyine uri offensive cyane, so Ukina hagati kuba rero yose kare ibumoso. Rayon Sport yatakaza Amajariwa. Uyu wundi yamutakaje Rayon kera. Sport Ese arukimwibuka? Yagiye kera. Mobilité nini na Dafaragenda, urumva kare na Dafaragenda. Nta inka rero. Nta masezerano afite se? Iyi ni cyari gisigaye cya shampiyona. Yasinye amezi 6. Ko yasize umwaka n'igice. Umwaka umwe n'igice. Yasinye umwaka Ariko Aracyahari, gutandukana nawe. aracyahari. Muri Niyo batandukaniye. Aya amakuru mfite Umukinnyi ni uko w'imvune nyinshi umutoza ntabwo ntamubona. Oya, ntabwo wamugumana. Umutoza Oya, afite ntamubona. imvune nyinshi. Urakenera nimero 6. Urumva? Mu mikinire Urakenera Hanyuma nimero oya, 6. baguze rega. Rayon Sport yatangiye zifite 6 enye, muri iyi zikoresheje ba gatandatu bane. Ninde se? Na Richard wa gatanu. Majyari atabarirwamo. Richard si mubara. Kanamugire. Majyari atabarirwamo. Hari Kanamugire, hari Dafe, hakaba Sefu, hakaba na donc na Na Richard ariko na Richard yari akinnye. Undi wakiyongeraho nyine ni Ni nuza Dafe. muri oya ni Mu bakaseri bahari hasigara umwe gusa, Roje, Roje. Nawe ariko Ari jyewe. Nka squad player. Imbabazi. Eh? Nka squad player. Ariko reka ngwize ukuri. Ni squad player, oya, ni umunyarwanda, ni squad Umutoza player. yabaye catégorique. Yababwiye ko mu mikino akeneye Dibumba ntakorwaho. Jordan Dibumba. Dibumba. Uyu wa Dibumba Mukura. Jordan we ni ngombwa. Muvanye muri Etincelle gukina mu Yababwiye ati abantu bose muri Mukura byakwanga, muri Mukura byakwanga. Nta nimero Ariko kandi 6. Mukura numva ari ni saison ebyiri cyangwa Ndumva yari yasinye imyaka Arasoze? 2. Avuye muri Etincelle. Arasoje. Oya, ubwo aracyafite umwaka umwe. Umwaka ushize yari muri Mukura. Yasinye Ko ava muri Etincelle. Yari muri hapana, umwaka ushize yari muri Etincelle. Cyangwa se ATS zimwe. Ashobora kuba yasinye umwaka umwe. Oya, barayagura Yasinye amasezerano. imyaka 2. Ariko nkafite release clause muri mu masezerano ye, ariko we yabaye catégorique. Ni umukongomani barya. Muzero. Kongomani. Akina gatandatu atsinda ibitego. Yakinaga Akinye mu makipe Yatereye amakipe ibitego cya mbere atatu. bya bitego bibiri by'ihumbi. Amakipe atatu. Umukaseri hatari. Amaze gukina amakipe atatu APR mu Rwanda. bayitsinda igitego. Atatu. Yakiniye Etoile ahamara igihe Celeste? gito. Ku makuru mfite yabaye Deuxième ingamba. division. Oya, iri muri premier division bari kumanuka. Hanyuma Etincelle bati uriya mutaramu ntashobora kugenda. Yateye umupira muri Etincelle abantu bose bari baremeye, buriya n'amakipe y'i Kigali aramushaka. Uwitwa MD Mukura. Yaje i Rubavu aje Uwitwa kureba Prote. imikino ye. Musoni yamuguze Prote. hakiri kare shampiyona Ati, itarangiye. uyu niwe mukinnyi yaje i Prote Rubavu yamuguze inzozi avuga ati, zitararangira. "Ndakuruhuka ariko munyereke aba bakongomani muvuga ko bakomeye, Dibumba mubanyereke." Jordan. Kuko bashakaga cya gihe bashakaga Dibumba, bagashaka n'uyu mukongomani wari watsinze ibitego byinshi yitwa Ndehari. Umuzamu? Rutahizamu wari watense aratsinda ibitego 10. Ah, wagiye muri Kenya. Uyu wagiye muri Kenya. Yitwa Sinzi impamvu ndamwibagiwe di. rigiye. Umwataka watsindaga cyane, ndumva ndaza nanjye kumwibuka. bise rigenda kandi Yagiye muri Gor Mahia. Icyo nicyo Ari no mu kintu batoza yashakaga. muri Gor Mahia. Umva, abo nibo yashakaga biranga, ariko aravuga ati ndatwara nta kibazo, dufite ab'imbere barihagije, turajya muri Dibumba we turashaka uwo umutoza ari mudefanseri. catégorique. Umukinnyi Système ukina nkina nibyo afite na Nirwa Aimable. Nka defensive Nibyo midfield. afite umuntu witwa Fred, mfite n'abandi bakinnyi batandukanye, ariko médiane yanjye ishingiye ku muntu witwa Dibumba. Akina gatandatu, akina umunani, yakina n'10. Ni umupolyvalent. Nyine azi kurekipera, afite imbaraga, ni n'umubora. Genda mukuririye ko Umuzero. atsinda ibitego, mukaseri utsinda ibitego ntabwo asanzwe. Cyitwa Dibumba Jordan. Oya, ni imbaraga. Niwe watanze pasi APR itsindwa igitego. Wabonye ukuntu médiane byakomeje na médiane ya Mukura Ah, Dibumba yongeragaho aravuga. Ntarindwa Aimable, none rukaba urukuta. Aravuga ati, Samson akaba "Dibumba, ari aho ndamushaka." agenda atembera. Ariko Aimable buriya rero ntibamutekerezaho. Uriya mukaseri, uriya mwana ko afite mu Banyarwanda, ko mbona arusha Nimero 6. Ntarindwa. Gatandatu Bakina mwiza. ari batatu, ari abakaseri. Ngo Mukura barayisenya ahubwo. Ubwo nuwo Mukura Mukura agiye kuyisenya. Aba nimero Ariko 6, ariko Karimugire wamugumanye, ntabwo ari njyewe ngombwa, ntabwo kuri ari nimero ngombwa 6 kumuzana. Kuri nimero 6 mfite Jordan. Wemeye ko Kazu, wagumanye Kanamugire. Kazu. Reka aramubara nk'umusimbura, ariko Umva, njyewe nagura ku Yakinye muri Muhazi ahubwo. Ni Muhazi? Ni Bumba. Ni Muhazi. Ni Muhazi, ntabwo ari Nicyo cyankumvise. Nayisa aribeshya akagira ngo Kanamugire ahari nk'ubanzamo. Oya, ndi kuvuga. Aho kugira ngo Wowe urabanza nk'ubanza. Kare, Oya, umva, oya. Bivuze ko yaguma nk'Umunyarwanda muri Squad squad. player. Oya, ariko advice njye natanga, ahubwo natanga advice kuri Rutonesha amaze kuba produit fini. Aho kugira ngo ujye kuri Ntarindwa Aimable, Osborne. Rutonesha arasoje. Arasoje muri Goreza. Cyane, Polisi muriho, ndabizi. Yewe we. Polisi. Kanamugire. Polisi irashaka kumugarura. Ashaka kumusubirana. Umwe mu Banyarwanda. Uriya mwana w'imisozi miremire Imbaraga. ujuje byose mu makasi. Osborne. Kanamugire. Burya nawe kwa Casemiro. Atamaze muri Rayon ni igiki? Ahubwo Burya nawe kwa Casemiro. Banamutize ntuzi, banamutize, babatiza Akanamugira akajya muri Gorilla. Osborne. Mu rwego rw'Akanamugira. Kanamugire ahubwo muri Gorilla nirwo rwego. Ni urwego Umaze imyaka 3 muri Rayon cyangwa amasezerano y'iki wananiwe gukomveka yuko Aba Rayon, aba no muri Rayon Sport, bano bataramu, Perezida Tade, Perezida Muvunyi, umukinnyi w'Umunyarwanda uri kuri standard ya Rutonesha Hezbon, Shani bake pe. nta mukino n'umwe atagukina niyo yaba mpuzamahanga. Kuri uriya mwanya. Kuko produit Oya, Rutonesha we ntakorwaho. Abo bakinnyi- Ariko nawe yajya ncanga, ni gatandatu, ni umunani. Ni gatandatu n'umunani, byose Akina arabikina. imyanya Erega yose. Abamediateri bari moderne kare, nuko bameze. Ari ngo ahantu heza. Bakina poste zose. Muri taye jewe mbona byaba byiza imbere ya défense. Gatandatu. Ngo icyiza. Casemiro ntajya ahuzagurika imyanya myinshi, ni gatandatu. Oya, Casemiro muri Heroes yakinaga umunani. Si Dibumba? Have. Uyu ni Uyu ni Dibumba Jordan. Dibumba Jordan. Niba rero Dibumba ari gatandatu, Oya, Rutonesha yifuje ko akunda umunani. Ubu twa Kevin Arurisha. Rifata magnifique abazi. Aha ni mu Mahoro, iki cyitwa Dibumba Yamushije ibyatsi. Jordan, umutoza, oya. Yaraje ahita afata nimero haba Amahoro. Mbona kuri amajyane, reba uburyo Keve yaguye. Ay, ay, ay. Ah, Karenzi none wumva buriya ngo Rutonesha umwanya akunda we umwemerera gutera imikwajyo ni ku munani. Akunda nimero 8. None yabaze Dibumba niba ari gatandatu, Rutonesha Oya, ku munani. bakwariterina n'ibisanzwe. Rutonesha umunani. Bagura. Dibumba gatandatu, 10 10 ya Mosengo. 10 Masengo Mosengo. Tasera. Tasera. Aca aca aca. Niyo mpamvu abakozi ba Rayon Sport ni ukubashimira, ni ukuvuga ngo mwarakoze. Isigaye Playmaker wa assistant haje pasi nshya, haje page nshya, igisigaye ni page nshya. Dibumba atsinda ibitego, Dibumba Muhire Keve. yatsinze Rayon Sport igitego cya mbere Karenzi. mu kwajyu yegereye ibyo bibiri. Match ya APR yacenze Claude aradandabirana, aza Dauda aramucenga, atanga pasi kisu, igitego cya Mukura narabikurikiranye, yacenze nareba kuri televiziyo, yanyuze kuri karindwi acenga Claude niyo mugabo. Aya cyane. Ku ruhande Dibumba ni igikino. haza Dauda amaze kumufasha Kandi ku ruhande. bamujyanye ku mafaranga make. Njye nibuka ko nabajije Bamuguze amafaranga Niho natinye. make. Ndavuga se umukaseri werimina abakinnyi babiri, ibaze umukaseri yagiye kuri karindwi, baba babiziranyeho, ubwo arusigara mu mwanya Afite we. imbaraga. Acenze Claude niyo mugabo, bikiri aho ngaho Dauda arya icenga nawe atanga pasi y'igitego. Ah, ah. Erega impamvu tuvuga ibi, buriya shampiyona yacu iragoye, abakinnyi bava muri shampiyona zindi zitandukanye bakaza kwiyadabuta bikanga, urumva Kazu, ugasanga nk'umuntu kare avuye nko muri Ghana ari umukinnyi mwiza, ugasanga nk'umukinnyi nka kuno kwa Baramti, ugasanga nk'umukinnyi cyangwa se bano bakinnyi bandi basanzwe baza mu Rwanda, kugira ngo umuntu aza, reba nk'uyu mwataka bita Mensa. Mensa yabaye top scorer, vice top scorer muri CAF Confederation Cup, ari mu ikipe ya, yitwa gute iyi kipe, Dream. Muri Ghana. Ibaze umuntu ku rwego nyafurika ari mu ba top scorer, ni uwa kabiri, aje muri Mukura ntari muri ba top scorer batanu bo muri shampiyona y'u Rwanda. Icyo ni ikikwereka ko shampiyona yacu y'u Rwanda igoye. Aruvuga ngo Uwabashije rero kuyikina akayimenya. Aruvuze ngo Abedi twamwibagiwe, ntabwo twamwibagiwe. Ahubwo hari ukugenda biruta, si izina gusa ngo ni ngombwa Abedi. Oya. Ari kuvuga Abedi ahaje nimero 10. Rutonesha nk'Umunyarwanda. None se Abedi ubu ari ku mwanya tumurebe na Ah, nimero Musengo 10. Tense. Ari ku mwanya wa Wafatana. nimero 10. Musengo Eh? Yenze ubushobozi bwa Abedi Waba ubinyeretse imyaka itatu, atari ibintu by'umwaka umwe, atari muri iyi kipe Amasengo nubwo ari ya igipapa kirahuzi Ese kare. wabonye ka video Wajya nemera- muri UCDN? Abedi ni umukozi. Garura ka video. Abedi Muri Rayon Sports. Abedi we Abedi. ni umukozi. Abedi ni Yeah, mwiza, Abedi ariko ni Musengo Ni urundi rwego. Musengo byaba nko kugarura Ruvumbu, Eha! wa muntu ufata icyemezo. W'iburyo ukinisha Eh? indyo. Nacyo kintu Ruvumu Rayon ibura. ukinisha indyo. N'abafana ba Simba barabivuze. Simba irakina itagira umukinnyi umwe wakora itandukaniro. Rayon Sport mu byo yasize iyi saison, Mu gihe nta byagiye mukinnyi ifite, kandi Rayon imyaka yose iba imufite ubundi. Igihe ba Bokota, uyu Murundi wa Cedric, Bakasirye ba Bakasirye. Sarupongo na Onana. Onana. Abakinnyi ukora Ruvumbu, igitego mukakibona. Umusitari w'ikipe. Igitego mukakibona. Rayon Sport yakinaga, yakaba ari Muhire Keve yakinaga neza, igeze biranga. Igitego yatsinze Rayon, Dibumba umukasiri, Dibumba Jordan. Noneho Magnifique Aha ni i Huye. ananshakire aho yatanze pasi batsinda APR. Uyu ni Dibumba, Rayon Sport itsindwa igitego cya mbere. Uwo niwe mukaseri. Igitego kwacyo? Umukaseri Rayon Sport ishaka. Oya, umutoza ariko oya yarababwiye ati, Umukaseri utsinda mu n'urundi rwego. Noneho ibibazo, niba ufite Dibumba ukagira na Rutonesha, bose barashota. Si ngombwa ko bagera ku izamu. Amashoti Bose maremare. bashotera kure. Ariko Masengo byasaba ko ari buze gukora nyine kurumva Rutonesha nawe hari ukuntu asa nk'uri slow. Uyu mupapa Dibumba niwe nyine wasabaga kubakorera. Niyo mpamvu umutoza yavuga ati ibyo muvuga Iyo byose. médiane y'aba babiri bikomeye. Ni urutare. Buri wese afite ubushobozi bwo Ntawe kudefanda no kwataka. Masengo Kudefanda, kwataka, bamaze kumenyerana Cyane. bakamenya uko basimburana mu gihe Rutonesha ashaka kujya kwataka imbere, akagenda undi agasigara. Musengo gutyo gutyo. Iyo médiane yaba ikomeye cyane. Bose ni abasore. Buriya aya makipe yacu njye mbona ikibazo ahura nacyo ni ugushaka gutera igiceri, sibyo? Kandi nta bushobozi ufite. Reka gutera igiceri, hano hari abakinnyi rero yatoranyamo muri iyi shampiyona. Batsinze Rayon. Ah, Dibumba ni ibindi. Dibumba Jordan. Bamwita Jordan Dibumba. Rayon Sport Hari umutaramu wambwiye ngo iryo zina ariko ngo Yusu ngira niryo ngo mu Omar ikipe Nyinga y'abafana. arakije izamu Dibumba. Ngo iryo zina ngo mu ikipe y'abafana ngo riravugitse cyane. Nepo yaramwete kuryogeza ntako bisa. Oya, Dibumba Jordan. Hari n'amazina yo kogeza. Dukeneye ariko Mose ngo abakinnyi Tanzania, Nepal, dushime. batarangira ku Mose mazina. ngo Tansere. Cyane. Dukeneye abakinnyi Burya batarangira amazina ku mazina. y'abazayirwa. Noneho ari n'abazerwa babiri muri médiane. Cyangwa y'Abatanzania. Ikibazo cyabo nabo Magnifique dufasha tugarure ka kavideo ntibashobotse, ka Musengo Tansera. ariko iyo yagukundiye agashoboka aba umukinnyi w'igitangaza. Ariko umenya uko umumanaginga hanze y'ikibuga, umubwira uko yitwara, ubundi aguha ibyawe byose mu kibuga ukeneye. Atatu iyo Batatu ukeneye, b'imbere. Ubwo ibyo turi kuvuga, twibagiwe ko mu bagifite amasezerano ubwo muri médiane, ngewe Richard namugumana ko mbibona, na Paple njye namugumana. Urabagira, ariko abo ngabo bagiye Ariko bakaba ari aba squad aba squad Aba player. Squad players. Rwose. Urumva, hanyuma Kimwe no batatu mu b'imbere bintu- sasa ubwo Médiane ya mbere ya Rayon, Nyine ubwo médiane ya Rayon ikwiye kuba Ari Rutonesha. niba ari niba wabonetse Dibumba, kuko Mukura nayo ntibyira ngo ni ikipe yoroshye. Wamubonye Musengo? Uyu ni Tanseri. Yabyinaga We ntabwo muri ushoboye. jezi ya Yusudiyan. Kiyovu yahise tayari. Yambaye Rayon. Reba inyuma Yusudiyan, Omar Nyinga. Ni Nyinga. Akoze akazi. Ni wese. Yabyinaga Akoze mubona akazi. se? Ni cya Tansere bana zikora ibyo. Yayiseze Kiyovu. Uramubona? Aho Murera niwe yakinnye. Na mbere y'uko juna 30 ayikina kubwira ati Ubu ngewe niwe biba wamuganirije. byararangiye. Ubwo se uri ubwo baza Wamubona sha? Niba utinye. Uwitwa Masengo, ariko cya Yabyinnye. Masengo giteye ubwoba kare Imbaraga kuri nyinshi. match na Kiyovu yaragiye kwikura match. Cyayitsinze igitego, cyayisuzuguye. Ikibazo Bayisuzuguye akeneye cyane. Bonga akamukubita imyitozo nk'iy'ukwezi. Aracyaremereye, aracyaremereye. Aya Bonga bamurebu. Ni nk'ibi twavuga ngo Aya Bonga biragoye ko azaguma muri Rayon. Kubera iki? Mfite amakuru nyine. Bamutwaye se? Wakura ese? Barajya muri Polisi, aha ntabwo baburundi. Icyo si Ese ikibazo. Rayon Sport kuki itakwandira kuri Mwambari Serge ko nta kazi afite? Serge Ejo si uyu wa Nationale? Nta kipe Amaze afite. igihe kinini akora. Messi yavuye muri Polisi kera. Harya. Akora ikiza, akora iyo nationale. Yasabye ko bamwongerera. Ariko igituma bamushidikanyaho nacyo sinzi, ntajya Basi nyemeza. ukumushidikanya Ntajya nyemeza, mumbabarire. Yabasabye ko bamwongerera bakamushyira kuri miliyoni 2 ku makuru. Karenzi, Arabwa. niba ubuze ya Bonga, shaka umunyamahanga wundi ukomeye, kuko bamwambara Serge. Uzajya ufata ibyo abandi Reyo bose ijya babaye. gushaka ya Bonga, namenye ijya kujya muri Afurika y'Epfo agashakayo uwongera ingufu, tukanamwemera twese. Wa mudefanseri kumbe ni intizanyo y'Intare Uhe? twavugaga. Aimable. Abdul. Abdul. Ishimwe Abdul. Abdul wa Mukura ngo ni intizanyo y'Intare. Ah, kwa Katibito. Ubwo biragoye. Ah, biragoye, ntibishoboka. Ako Katibito agirana imikoranire myiza. Uraheruka gutizwa n'ikirema, ubu sinzi ko byashoboka. Oya, pare gutizwa byo ntibirimo. Intizanyo Uzi biragoye. bya Jado ko byagenze, byatanze message iremereye cyane. Nawe se bya Rene byo murabyibagiwe? Ko mbona kiri na mutosi. Tansere. Sengo Tansere. Sinzi ko uri murebera kure ubona Umuzerwa ari kubyina karebe kadeni. Ubona ari mukuru. Ariko kubyina. Ariko Mose ngo muri uyu mwenda wa Rayon. Burya Richard ari chairman wa APR yari yamuguze byarangiye. Masengo. Byarangiye byose. Yarabuze Byarangiye. amasezerano muri Kiyovu. Cyane. Muri Kiyovu. Sinzi udukomplication twaje ku munota wa nyuma, ariko byose byari byararangiye. Ah, bavuga ko hari ikipe nk'umushaka. Sinzi. Byari ukujijisha rero. Sinibuka neza icyabaye, ariko byari byarangiye. Uyu Masengo. Chairman wa APR yaramukundaga cyane, yari yamuguze. Azi gukina ikintu cyo bamushinja. Najya Mu kwezi kwa mbere kwa yasezera. Gusa yari afite travail, aravuga ati icyo bamushinja ni ukuba adafite Ashaka koza travail. amaso. Ariko turabaye. Ariko Iki na Ruvumbu yakiniraga aho ari. Amakufuru ukaba ubizi ko Uyu yijyana. nguyu uyu akazi ko afite rutonesha ni muto. Dibumba simiza, ariko ukuntu aba yiruka mu kibuga nta kibazo Dibumba afite. Rutonesha Uyu rero ntabwo yihuta. icyo asabwa ni ugutsinda cyangwa se gupasa bagenzi be. Rutonesha Ufite ntabwo ku mpande kanaka kanaka naho mani nyingi imbere yawe. Mediane ukomeye. Wowe hitamo urawuhane. Yatware mwaba ugiye yakoreye Omborenga. Yaramwishe. Mwaba ugiye yakoreye Omborenga. Igitego cyo kwangire filime Kadimu. Yakoze haba umwana. Muri 2-1. Yarusha imbaraga Omborenga cyane, amusirana igitego. Oya, ikibazo cya Masengo cyanakina Friro kikayisabira ku mpande ku buryo muri Ah, banacisha mu ndi. Ntabwo umenya aho Uzi ko hari awusabira. igihe Kiyovu yabuze 9 akajya akina ku 9 kubera ko ari muremure. Masengo yakina 9, yakina imyanya zo poste zo. Yakira 10, yaca ku ruhande. Urizi ko Omar Nyingi, nako Faringanya ashobora kujya kuri 7, uyu akajya ku 9. Hoya, Faringanya ni pointe nta. Oya. 9. Biriya bahinduranya imyanya. Niba umufashe wowe umudefanseri urajyana nawe ku ruhande, uyu azatsinda igitego. Ariko Ya style ya Cristiano na Benzema. Ntiwamenyaga umwataka. Bahinduranya ku 9, ahinduranya. Benzema akabakurura akabajyana, Cristiano akisanga ari imbere y'izamu. Wenyine. Witwa Masengo arani desevar jezi n'izindi kipe zitararangira. Na Tayari, na tayari, junior tayari. 30 arayikina. Kuko ati Kiyovu ndagushimira.